Bruce Melody nzi asha cyarabyibushye kirakatsinda Meddy nawe ariko ewana azajya ku mwanya wa 4 nareba nabi kubera ikize Bruce Melody azajya ku wa 2 no wa 3 Meddy abo wa 4 Bruce Melody azaba wa mbere wa 2 no wa 3 gusa urukundo gusa atanye ko na Bruce Melody ryari ubu turi mu gikombe abagaba ubu turi mu cyisi ariko tugendana mani yo kuko championnat yahagaze bro rukundo ukunda Melody rurana ibintu byose ukunda ugena amafoto ifoto ngiye kuyiguha rero ya Bruce Melody baba we harabahiye do no kuyimanika mu siraho turebe Man U na Melody Yes reka nguha ikaze kuri Day Today TV umunsi kuwundi nitwa Barrexon nabikubwiye ngo buri gihe ugudukurikiye uzajya umenya ibintu byinshi kandi byiza uyu munsi twagarutse muri Uramuzi ni kiye cyamamare twazanye ku mihanda turi Kabuga anyway ngira ngo biside turi mu muhanda uri kubibona tujye kugutembereza ariko turebe ngo ni kiye cyamamare dufite muri Uramuzi uyu munsi dufite si bamwita Munyakazi Bruce Melody n'umusore wavuye kure nkuko abyivugira ati naturutse Kanombe mu kajagari ndaza kugafata ariko dushaka kumenya ngo hano baramuzi reka tugende dutembere ubundi turebe nimba Bruce Melody muri imihanda ya Kabuga inaha nimba Bruce Melody nitwa Barrexon let's go. Bruce Melody ni indirimbo zuzi indirimbo za Bruce Melody nabangiye kukubeshya ko natajya njya kureba indirimbo se man wapi nani ndimbo nimwe nabangiye kukubeshya wenda muzi nyine ninde nimba umuzi ninde ndamuzi nimba umuzi twande nyine umenya umuntu ugomba kubuza izina iki ni icyamamare nyine yitwa nde oya atazanga gukura oya yarakuze byararangira ubona adafite oya atazanga gukura oya mbwira yitwa nde nawe nyangunda kuvuga abantu mwizera kiretse wenda nzi nk'umwana we navuga umwana we akora iki byiwera ni umuhanzi ayimbendi urama ngahe kugira ngo muvuge ahubwo se wifuza nga igihumbi ni menshi Nisinzi ukambira amazina ye bwite ukambira amazina y'uzina ye bwite oya uyu ni Bruce Melody man uyu ni Bruce Melody nanjye ndikubona wallahi uyu ni itahi wacu tu uyu ni itahi wacu twazanye umuntu basa dushaka kumenya nimba ko nawe nta kantu uri kubona Bruce Melody afite uyu nguyu adafite akantu batandukaniyeho nta kantu kamwe uyu ni Bruce Melody so mu munota umwe nkwereke gato kazadero nimba atari we uramugabo shoya ko yabarangije muri ishi wireba we wireba uyu ni Bruce Melody man ni iki kintu urebye maho uyu ni Bruce Melody ako narebye si ngombwa afataga uyu ni itahi wacu Bruce Melody nzi asha cyarabyibushye kirakatsinda akantu batandukaniye uyu rusi Bruce Melody uyu ni Bruce Melody man Bruce Melody cyangwa mukorera isibo ye amane tuba dufite n'amakuru dukorera Bruce Melody isibo iyi ni isibo iyi si isibora Museni ya Bruce Melody none bone yani kibamba shabwo nari mukumbuye we kamuhobera Melody ndamwemera umva ndakwe subu wazampuje nawe kari kukureba kakanya se Bruce Melody ikintu nabwira Bruce Melody ni ikintu kimwe umunsi twahuye sheya baba we umva se nawe tete n'amanyamakuru ko ari radio we ndayibagira ereze sanga ariko muri foto ya Bruce Melody ko kumufana bibaho ubwire Bruce Melody ati hari umutipe bita eri ukora capati mu gahoromani aramukunda sheya baba we ni cyo kintu yakora ukavuga Bruce Melody ikintu yankora cyonyine bana
twakorana nk'akagoma vrema baba wesha mba yaba umusalisi byadanje tamwe imirongo twumve imirongo yaba wesha Bruce Melody byonyine kumureba ni imirongo tamwe imirongo nyine yawe imirongo yanjye amana menye ukunda Bruce Melody cyane Bruce Melody ndamwemera kumureba byonyine noneho ejo bundi ino ndirimbo akoranye n'ura mujama wa Kongo ye baba we Inos B baradutwike Platinums ubundi ye baba we ubundi shazashya koko azahita hashya tahi wacu se wampaye no foto ubona mu Rwanda nta muntu umurenze mu Rwanda subwo yabavuye nta muhanzi umurenze nawe nta numwe nukuri niwe wa mbere Bruce Melody ni uwa mbere mu Rwanda akanikurikira wa kabiri akaza Meddy nawe ariko azajya ku mwanya wa kane nareba nabi Bruce Melody azajya ku wa kabiri n'uwa gatatu Meddy abo wa kane Bruce Melody azaba uwa mbere wa kabiri n'uwa gatatu gusa urukundo gusa atanye gukunda Bruce Melody ryari Bruce Melody nawe umukunze none agikubitamo ndi mu kinya hari ahantu harahiye wari wasinze ariko icyo gihe mba harahiye iryo joro kubera icyo wakunze ndi mu kinya cyane iryo joro ryari riri mu kinya byagenze gute iryo joro ryari iryo mu kinya byihorera gute nyine tubwire nuvuga ngo iryo joro Bruce Melody iyo ndirimbo agisohora mu kinya nari ngihagaze ku ducwa ubwo ni ubuceri iyo nayumvaga Nuyo nabaga ndyamye saa 8 nahitaga mbyuka ndi mu kinya koko hagashye ubwo nuvuga ngo Bruce Melody aramubwiye ngo igihe umunsi umwe azagushaka azakwishakiraho umwe uravugisha ukuri ambeshya Bruce Melody akunda abafana bere uravugisha ukuri Bruce Melody koko Bruce Melody ahubwo se uzamumbariza ikipe afana ufana yihari ngiye mfana uzamubwira afane Kiyovu n'ikipe ya Manchester United uzayimwereke Manchester United man wose gogera n'amafoto yaba nuvango ifoto nari mfite ni ya Melody niyo naburaga nk'umusani wanjye ariko iyo yimpaye byabasawa uzamubwira ati mfana ikipe ya Manchester United ngafana uwa mbere ni Melody ku mutima wa kabiri ni ikipe ya Manchester United na Real Madrid na Kiyovu ugenda ni ikipe ya Man Utd yego se ntubona areba abakinnyi bose bariho abagaba ubu turi mu cyisi ariko tugenda na Man Utd kuko shampiyona yahagaze rukundo ukunda Melody ibintu byose ukunda ugena amafoto ifoto ngiye kuyiguha rero ya Bruce Melody harabahiye do no kuyimanika Man Utd na Melody urumva byose batanze urakoze cyane ndayiguhaye kabisa umva igishoro cyose mfite nakimutaho soko kubeshye reka ubwize bamugurira nk'ikisema umva nabonye yakunda ko bita broke ka broke nuko ushaka agakesi akamutereka hariya nkavuga ati Melody mwagakesi ka broke turicaranye noneho ubu ngubu nicaranye n'icyamamare turi guhumeka umwuka umwe muri make na Bruce Melody oyo ni ku mugongo no ku mutima yarahari rwose reba Melody ndagaswe aseri ubahe yewe mbaho bita hariya kiradiha niho mba muri ino minsi urumva kiradiha reba haraza rusoro rurahabona hafi yo mu bwiza se ntabwo yahaje gushyingura ntuze we ntabwo namubonye we ntabwo namubonye aza gushyingura Jay muri kiradiha niho kibaka kanya cyangwa warumbwira ngo niho ndi muri ino minsi kubera ko ubukanda buri hasi ariko iyo bwazamutse negera isete ndagaswe mpita nza hano hafi y'umujyi kugira ngo atazaza mu mujyi ntagotwa uwo munsi ntagotwa kandi byaba bibi cyane bambwiye ngo yaje abantu buguze ikintu bunkoreye nari ndi muri gahunda yo kureba nimba Bruce Melody azwi none ise mbihagarika mbonye ko umuzu namukunda gutya tugenda unyereka ahantu mama Mungu si ibintu byo kukubeshya buri muntu hano wese akunda Bruce Melody kandi buri wese unamubajije uziyo noneho yasohoye ingoma hano usanga buri mu DJ wese Melody ngenda mbanyuramo mbabaza atari kubwo Melody ntabwo mwumvisha akagoma yasohoye neho nabanje gukunda indirimbo noneho yabinkoreye cyane inatuma nanjye umwana nari mfite aza neza urumva ndimba babanje gukorana na Shiba
nayohereje sheri wanjye takaravuga ati shamba aho urahakomye. ufite sheri Twarashwanye mane muri ino minsi. mwapfuye iki Abaniga bafite ifaranga urabazi bo hanze ariko nanjye Bruce Melody nkuba ari insize ariko mane ntagikorana na Kigali Arena barakorana mwana we yari kubihunga. abonye ifaranga afite ubwo se ari ntabwo tuyita amafaranga tuyita afite ubwatsi. Est-ce yasinye miliyari Kibazo mana bagomba kutwibuka nk'abantu tumukunda urumva ewana amana abonye usana Mr Kagame ushaka kuba mufitanye isano. High five iri kubikora muri ino minsi. muri mwebwe ninde wabajenga amenye igiciro element akorera Ntabwo twabaje ariko byibuze ibikorwa birakubwira bihita bikubwira byo ino kati hari ahantu nahagurukira mu gutya. Abantu abasani bakora utugoma hano za Kabuga ubusanga bahagurukira muri 40 akabaza element ubwo ngubwo byagenda ute kandi nta element nta cyabaye. Ubango atagukoreye ingoma wowe nta handi hantu wakorera ingoma nyica kwikoresha ubwo najya he ni element cyane rwose mu gitangaza nyine nuvango mu gitangaza yongeye kwa element mba ndi kwa melody urumva ni mu gitangaza rwose. Eri kankubaje nshakira mikoro ya Eri yanyimuhereze nganire na Eri banza waka akantu ko kunywa ese mwuno yicara ubahamagare bakwakire na bakwakire nk'umusaza bya barumani basanga hano abantu batabizi. yegereze nyine tuganire neza. Barumani arimo uranywa gake yegereze mikoro mahane Eliya zana Knowless konje umusangira ngendo wanjye nakunda Knowless konje nawe bayimuzanira nawe bayimuzanira nese icupa rimwe barisangirira abantu b'abagabo zana Knowless ni mu konje n'ibirahure umfasha bazana ibirahure abahungu hakeriya wajya kumenya kuba ntabwo uri banywera mu kirahure yegereze mikoro ibirahure numva ari iby'ubusirimu cyane kandi twe ntabwo dukunda ubusirimu cyane. ntabwo ari wanywera mu birahure nabyo ibirahure wapi rwose naba nkubeye nanzanira icupa aritereke hano yikomereza apfa kubikonja ariko ari kunywa Primus urabizi Bruce Melody ni yawe we zana Primus ebyiri namugane baba yavuye kuri broke konje zose arazinywa ariko nyine ari kunywa udukonja nywa Primus asubari mu kihe gihugu bari mu Rwanda shanza mbona aticara mu Rwanda cyane sinzi rwose ntabwo yicara mu Rwanda cyane. uba wumva se mu ntekerezo zabumva nk'ahantu Bruce Melody aba hameze gute mu rugo rwa Bruce Melody? Mu rugo rwa Bruce Melody nigeze kuhareba kuko nkunda gukurikira interview ze nyinshi cyane rega navuze ati wagira n'umukozi we nkajya akuramo inkweto nkahatisha Bruce reka nzose niyo yakugira umukozi bye baba we ugakora ayo mahirwe se ubwo nayakura niyo wakora kuri gate cyane yatanga avuga ati niwe utashye bye baba we se ubwo amahirwe nayakura abazanye Knowless nta kibazo na Knowless nazo zana cyangwa baguhe mitsingi Knowless asema Eliya ubana n'uyu muniga wawe shayo ko tumaranye igihera uyu ndagasa uyu no kuvuga ngo reka noneho nkwereke man ibintu by'ibirahure buriya nawe ubudusirimuye cyane natwe ntabwo dukunda ubusirimu uyu ugomba kunywera mu kirahure tangira witoze kubaho neza dore Bruce Melody hari igihe yazaza kureba ayo mahirwe soko nabanyakuye ashobora sana hari igihe abanyamakuru murakabya reka nkubwize ukuri kandi nubyo gukajya si sawa dore ukuntu yisutse shawana ubwo bwa mbere kabisa kirahure nyine si byo mba nkubwira se byo ngusirimu man yarabimenyereye akunda Knowless kubi Eri ese ufite imyaka ingahe nimba atari ibanga man nimba ari ibanga ariko byihorera ntabwo nose ubundi naguhisha imyaka yanjye kujya bitagenda ute ni imyaka ndumva nzuza 21 ejo umwaka utaha mu kwa kane nibwo ugira anniversaire urayizihiza se Yesu Kristo subwa amahirwe nabanyakuye keretse no musangira ngendo wanjye no bango hari icyankorera ikiraha kimwe woje ariko
nyine mwe ntabwo mamuzi ibiraha bitewe nyine ahantu hari hejuru na si ibintu by'ibiraha we wabimenya. Birahasi birandabizi. Knowless iraryoha ntabwo ujya unywa Knowless Shawapi ntabwo njya mu inzoga njye. Ese ubwo ibyishimo byawe bikura ntukunda umupira nta iby'imipira ntabyo uzi ariko ushaka kubikura mu muziki. Wawe ni wese ukura ibyishimo byawe he? Ibyishimo byanjye bya mbere aba ari melody birumvikana. Noneho ibya kabiri ikipe ya Manchester United ugendana n'ifoto ya dore nagwaye n'ifoto ya Bruce Melody. nyine izi ngizi n'ubangwa izi mu cyumba cyanjye shandagaske abiri ubu ngubu nkoreye umunsi ngo ari umwana nshaka kwanariza muri ino minsi no gushyika mu cyumba cyanjye ase Melody roro abantu uze kumbwa ahantu umbaze ujye kuze kumbwa ahantu iki kiganiro kiri buze guca yenze kumubwira ati none wicara imbere ya ekara. Ndabona yarakunyereza ahubwo njyewe ifoto yawe nahise nkubona ahubwo aya mazina yaranje uspraze mutsinda rakana yitwa Sebo. hakuri anyene je ntakubeshera no mukozi wetse umutekerezo capati Urani grand frère. Uvugana na Tupac? Uramuzi? Tupac nyamurya arya abana Tupac ariko ntubishyire muri oya ntabwo mbikiramo mbwira bikize buno roya mbwira ntabwo mbikiramo arabarya mwe ese ntabwo nabishyira muri grand frère ntubishyire muri ntabyo nkiramo roro yanyicawe arya abana fo arya abana shara arya abana cyane ntabwo turakorana yakoranye nyine n'uyu nguyu uyu ni mushuti wanjye umva no mu maraso nawe umubaza arabizi nimba mubeshye anyomoza no mu maraso ni mushuti wanjye ariko Tupac yaba we banza wumve se we none uba wabera mubi kuko uzana uri icyuki gikeye akagukubita umushahara umwe wa danje ariko abakwifatiye neza bikurikirana mwimese nyine we mwime none uve ku kazi ari mubi cyane ariko yari yarasetse ubona ibintu byose wabikurikiranye yiturije shamba niturije asiri ubundi wize amashuri angana gute? Amahirwe asa nari kuyakora ntabwo nize amashuri menshi urumva ariko nyine ewana nize nagarukiye 5e mu wa gatanu sana primaire secondaire gusa yarahagije ubusara akantu k'indimi wigeze umenyamo gakeya uburyo uhuye n'umuzungu nutuye tuntu wamubwira ku buryo wenda wamuvanaho na 5. Mani reka nkubwize ukuri akantu k'akongereza hari igihe kaza amagurikya ntabwo wangurisha ariko buriya seriously abona kugurisha usemwe ngo you are good boy nawe nkubwiye Elia wamubwira ati uri umuhungu good uri umuhungu ni nawe waba unshimiye uri umuhungu mwiza ni nawe waba unshimiye nubwiye ngo Elia you are warumwe Elia you are a good boy you are a good boy Elia thank you ubwo mpita ngusubiza ati thank you urumva nyine ari umuzu wowe kabukoze iki uri mumbwiye thank you naye naba ngushimiye nurese thank you na good boy so barankubwiye ngo iki we bitekereza neza you are good bitekereza reka tureka bitekereza you are good boy we wambwiye ngo urakoze nkubwiye ngo good boy naba nkubwiye ngo urakoze oya good wow nibyo ibyo avuze nibyo man gira koza amazina y'abayobozi abantu bikwa bakunda kwa abayobozi nubundi ni umuyobozi ni umuyobozi muri ghetto yacu murabana muri ghetto mba turabana none wari uzi ko nese ubwo yambyanjya kure turi barindwi ubona muri ghetto turi barindwi twasanga nsitse ubusa iyo ghetto ingana
ese warenza chambrette mana harakira diha warenza chambrette mukamumwe barindwi cyane niwe muyobozi wacu twebwe muri gato yacu ni ukuvuga ngo ntese nta birenze matwe ntabwo dukomeza ubu wowe za uryame buri wese aba afite metero n'igice ye icyumba kirashashe cyose urumva ewana uraza ubuza uri buryame wiyongoje ukarenzaho ukavuga ati uyu munsi ngo ndacyura iki no za uryame muri metero yawe n'undi nawe ntaza buriye urumva ubwo nyine wiyongoje ukazana undi wagira ibiki umwana se ko atubwiye ko ari ujya wanariza ngabana ese buri kwanariza umwana ni sabwa mwana nawe rwose mwana w'umusore mwana ntabwo wumva nazo ushobora tuvugishe ushobora kumara icyumweru taranariza umwana mwana avuga ati byibuze gutya ni byumvikana nzi kwanariza umwana ni iki ntabwo nzi kwanariza icyo ari cyo baneriye kwanariza wawo mese nkumva nyine mana bana ntabwo wakinnyeho ntabwo wigeze ukora ipari nakumvishe nta pari wakoze none se analize ziba mu ipari hari ahandi ziba ujya kwanariza ikipe ya Manchester United kati ikipe umva ndayishyika mu mitsi ukanariza Kiyovu irakina na Gasogi Kiyovu ureba Kiyovu yankubitiye Reyo Kiyovu yankubitiye APR nkubitira zaki Gasogi yatsinze iyi ukanariza ubwo iyo ugeze kuri Gasogi wandi kuri Gasogi ugawe niki washingiye nko kuri Gasogi Gasogi tureba Gasogi yakinishije abiye bakina ugasanga Gasogi ifite izihe mbaraga we ugasanga imbaraga zayo ntazo gatuterekaho Kiyovu kabura wanarije ubwo noneho kuri guterekaho ugasanga imbaraga za Gasogi zisigaye kuri nde kuri president wacu mbase sukira dore mfite mikoro ihangane singukoresheje ntabwo simbizi oya simbizi niba umwana uguhita umwana ariza gute mani kenshi abubwiye kwanariza umwana noneho sansa rero kwanariza umwana ahubwo icyo ngicyo nicyo kintu ngiye kugusobanurira kwanariza umwana rero nuvuga ngo umwana kumwanariza haza gutyo kica ahantu nkanga wifatiye icupa ryawe urumva ubu ngubu iyo tuza kuba tutari kumwe mfite ya Knowless mba ndi king mwa mba ndi king mba ndi umwamahanga nta nubwo wowe tugire Elia ngewe ntabwo nzi kwanariza umwana Elia iragiye kwanariza umwana mwanariza gute uvuga ngo ino ubona umwana ukeye urumva mwegera ugataya kumazi amakuru bimeze gute mu rugo bimeze gute byestaye gute izina ryawe se ninde urumva agatangira kukubwira neza nawe ari kutangira kugira ute kumwanariza urabizi hano muri no Kigali twe tuba dukeneye nyine ngo mwanarize nawe wamaje kumenya analize uburyo ziteye ibintu bihita biba nyine vuga ngo Bruce Melodie yarabiririmbye ngo nyine nawe iyo ubanarije ahita ashaka urukundo rw'amanyanga urumva urukundo rw'amanyanga rero iyo hari abo uhura nabo ugasanga ngo barashaka ngo se ngo zaza mu rugo ngo duhita dukora urukundo rw'amanyanga ibintu biva mu nzira urukundo rw'amanyanga se ni urukundo rw'amanyanga nyine wowe ibintu Bruce Melodie yarasobanuye kandi ari nabyumvikana man bango urukundo rw'amanyanga ni urukundo ewa tise witwa nitwa Marie Louise ati okay nanjye nitweri ati witweri ati okay none ati seri ya mu rugo utahe ati ntaharakira di ati utakira di ati sha umva mfira di hamerutse kumva atari nakura ati none se ati Elia Knowless ko mbona ishizemo uragura indi ati sha nta yandi mfitemo cyakoze nyafite mu rugo ati uyafite mu rugo ati mba ikabaye